Bajita iroza. Iroza isobanura iki ku bantu bari mu Rwanda? Niyo agakwiye kumwimbwira. Kubwo imituma na gutekwe, urabona uyu munsi utakishyura. Ndishyura. Akakuguriye umuti ukuvura gusarara. Nubwo. So ero mbana komeje gukurura munde gukora kwibuka iko byanze burundu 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 munda tekereza ahantu naba nkuzi imbere pe pika nda burundu burundu ndabizi nako apfa kunyibuka abahungu iyo mudakunda umuntu ntago ushobora kumwita ariko abakobwa iyo umuntu yagukunze buri ntambwe yose uteye abayizi abagukurikirana umuntu ku wundi bivuze ko umwe muri mwebwe naramukunda asi buriya tuvugije ukuri mukuru wanjye uramukunda aza no kuri ikibazo mbaje n'igihe twahereye turi kuganira nimubwira yuko nari mfite n'amafoto ye mu cyumba cyanjye ntabwo uretse kubyemera Sure, sent it to the Hong Kong. They were set to forget. How young were you from the government for 2 months? Bitumuni Chananga Gupta, Nichirungan. Hari ikibazo njye twari dufitanye ubundi se waguhaye uburozi ngo nyice yakubwiye kanzeze iki nta kintu yambwiye gusa yitwa Zani kuko namubonaga byasaga nkaho agufitiye urwango rwinshi ngo Zari ariko nyine byabayeho nk'impanuka nenaje mu kazi deni ngarutse nsanganye inzu yafashwe n'inkongi y'umuriro ngerageza byibura no kugira ngo ndebe ko hari n'ifoto n'imwe yiwe naramira ndayibura ariko it was painful for me ndabana pobori kabisa ni kwihangana it's okay so rero mukuru wanjye se mbona ari aho nyine tu usinzi mpamvu wamukunze ahubwo mfashije waza mfasha ukamugezaho nzagura reka mumbwire mukuru wanjye afunga umutwe bya danje cyane ko noneho muri iyi minsi bwo yari ifitiye umwara bwo kazi yari mu rukundo rwe yaramusajije yego umwara bwo kazi ntagi hari ariko ntabwo bivuze ko yamwikuyemo burundu rero bizamusaba imbaraga nyinshi ariko nimbikora yumva nyine ngo byakunda nyine byaciyemo wano kuzasengera koko agateka gaturika ubimorere wowe uzabikore ibindi bindi ndetse wowe humura nukuri mbaho uzabimenya pashe ubimfashemo bizangora nyine ariko ya nzabikora rero mugenzi nzasengera nzabitega amaso urakoze Kuki wicara wasize amaguru ku meza ntabwo uri kuri kwangiriza ikirahure? Kisubire kureba. Kuki? Nakumva nk'amagambo umbwira. Nkubwire se, hari ikintu kiri muri iyi nzu wigeze uhaguruka ngo wanyuze ukizanye. Ameze mu byo watanze. Iyi nzu mu mitungo wigeze utahana yari irimo
Uratinyuka kumbwira amagambo nk'aya mu rugo rwanjye? Sufite ubwenge buke koko. Buse. Makuru hari ahantu muri kira cyumba bari baragushyize. Shamwavi bireke. Bavuga gereza. Mbega ubuzima. Uzuko nasohotse nkabona abantu bose harahindutse kubera iminsi mbanze muri kira cyumba. Shana kundi nyine ni ukubera iminsi umazemo. Ntabwo biba byoroshye mwana wawe. Ariko se nizize gute? Ubu ngubu ari wowe bagufatiye umwana wakora iki? Ariko nanone. Shana uri njye nta kindi wakora. Shana gusa nyine ngera amahitamo sinzi ko napfa kuyabona. Mwaje umva. Iki? Ucungana n'umunwa wawe. Nkwano si wawe si wawe utabona warasinye turiya dutegeko hari wumve ko washyikiri akakubwiye n'ijambo ariko reka mbere ko bike ntandeba iki se uwafashe ibintu biyobyabwenge kuko ngo uzakuvuga amagambo nk'aya mu rugo rwanjye Niko nakubaje urugo rugura tanuruye. Umva. Haguruka nsohokere mu nzu. Gira vuba. Haguruka. We. Ese mu na bose na mabuja bari gutongana se? Sha niba tari bo. Niba ari mu na bose, niba ari bose simbi. Oya ni mu na bose, bose ko avuga nta gukuzi. Aha, imanga se mbona bavuga kimwe bose. Bose bari gupfa ikiwe, tujye gutabara mama. Ese undi waje hano gukora iki? Kuza hano se bisaba gukatisha passport. Ugombaga kuza mukuru wawe ari uko ahari. Adahari waruri waje hano gukora iki? Niko mwavuga nyinshi. Exactly. Hano haza gukora iki kindi? Mukuru wawe adahari. Byaza kugukora. Ijambo vuze ngo gukora. Kugutura amatwi neza nkubwire. Ntuzongere kugaruka muri uru rugo mukuru wawe adahari. Ubyumve neza sinzongera kukubona muri iyi nzu. Urumva ushaka kujya mu ijuru ngo ukatishirize ntituzongera no kunkura urumva neza. Nabona naguca pushyira ku wundi muntu yana ari gukubita mu gingabo. Tujye kumutabara we. Tabara mabuja dore ni nawe ujye utugirira neza akadusabira imbabazi bose tumereye nabi. Mabuja ni umubyeyi ni ukuri. Agusubwo byaba byagenze gute? Tujye kumutabara. Ese ko mbona wicaye umaze umwanya utavuga uri kugira ngo utansobanurire icyo ndogwa nzira hano mu rugo wanjye ntabwo we mubaze
no gute musaza wo yifata akajya gufata mu rumuna wanje mu mashati yarangiza akagira ko no kumusomera fiance yo ku ngufu bwo bubasha bwo burenganzira bwa Canada bikorwa winjijisha ibyo se bihuriye nshaka kumenya zari Patrick ari gupfa na Kevin niwe zari wandoze cyangwa baratandukanye umva ntagisubizo mfite ahubwo icya mbere nakubwira ugerageze uvugane na mama wawe yiyame musaza wawe uko ninongera kumva yageze hafi cyangwa se no gukora gatoya kuri murumuna wanjye hari icyo muzabona bigatwa nshaka kunsobanurira zari wandoze niwe zari ex wawe cyangwa bafitanye isano igisubizo mfite igisubizo mfite ibyo nakubwiye ni ibyo ubwira iwanyu biyamye musaza wawe kongera kwegera murumuna wanjye se tu none ntasobanura ndasobanurwa nande wundi byo wabwira byose nakubwiye ko ntacyo wakora ngo mbwe ko waranazaga no handi urambuwe adasinga ariko peti fendi ntabwo mugeze ko mbuza kubana na zari ahubwo nawe ugira umujinya ukarengera ntabwo nakubangamira ku myanzuro yawe pe ariko iyo ugerageza ugabanya umujinya si byo ariko si umujinya wigiye umujinya wigiye uriya mugenga ahubwo agira amahirwe mba namukuye n'iryinyo naranarengeye urabizi twari babiri yampise hejuru iriya famiye njyewe nta kintu na kimwe baza babwira ndabizi ubu ngubu urajugera iwawe mu rugo umugore we atangira avugira umusaza we ariko ni wa handi we yibeshye ariko Thank you.
Mama yarabimbwiye uburyo ndabifite nyine ndikubwira ikoresho cyo gutera makeup biri mu rugo. Shall fight for you. What's that? Sound. I'm going to go to the house. Google it.